ndashaka kugira ngo wabonye iyi communique ya M23 bari kuvuga ko bari open sizi icyo mubitekerezaho ariko hari abantu batishimye mu comments turi kusoma hasi bari kuvuga ariko nuva ko ari bya politiki bari kuvuga ko ngo bari pre a se retire gusubira inyuma umva ko njumva ari langage politike ariko bari kuvuga ko aho ngaha kuri po ya gatatu ngo M23 rappelle qu'il prône et privilégie la solution à la crise à travers un dialogue politique. So murumva ko aha ngaha nyine si y'a une opportunité de dialogue, mbese hari opportunité kugira ngo baganire hazaba ibiganiro niko numva muri iyi communique bamaze kuyiposta nona so sinzi icyo mubitekerezaho ariko nuko nyine abenshi wenda ntabwo babishaka babikunda ariko nkuko nabyumvaga mbere ko nta dialogue tout ça ariko ubwo M23 bwibivuze ndumva of course ni politique kuko ni abapoliticien M23 ni umva rero nyine nicyo mubitekerezaho ariko abatabyishimiye nyine nakundi tugomba kubizera abayobozi right so ngo ntakundi nduko ari abantu batabyishimiye kuko barabivugaga cyane muri space za muri iyi mihanda right ndumva rero ntacyo sinzi icyo mubitekerezaho merci batishimiye ko M23 yasubira inyuma oya bya negosiyasiyo ariko nahanga bavuze ngo bari pre yo gusubira inyuma niko banditse cyangwa nkubisoma ngo bari kuri pre ngo yo gusubiza sesa reka dusoma hanga bari kuvuga ngo ubundi iryo tangazo ryose ridushyirire mu kinyarwanda buriya waba udufashije okay ngiye kugerageza ariko niba ntabivuze neza mumbabari oya rwose nta kibazo kongeye nubwo navukiye mu bufaransa ntabwo ari kuvuga mu cyongereza ra ariko nuva do bari kuvuga nyine ngo M23 ntabwo ikeneye ntabwo ikeneye gufata ville ya Goma nk'uko abantu bari kubivuga ibihuha biri kubivuga ya Kinshasa ariko imirwano iri kube iri kuviza force zabo kandi bakabombarda population niyo mpamvu nyine MV tugomba kwidefanda nimero 2 mumbabare niba nabikoze muzamu hari undi uri kubyazamuka bimfashemo n'abishoboye ariko ndagerageza M23 reste attaché ya M23 rero irashaka amahoro kandi ahanga numero 2 irashaka amahoro kandi iri pre yo kwiretira kuri de ses positions iri pre yo gusubira inyuma si un cesse le feu si un cesse le feu formel voilà non yavuze ko iri pre gusubira inyuma ibi byose nyine ibintu byavuzwe mu mishyikirano cyagiye biri en place tabwo isubira inyuma babyubahirije kwa kundi mécanisme de vérification crédible cesse le feu ibintu byose mbese ariko gusubira inyuma ariko tuzi ko of course batazabikora depuis bategereje ntabwo bashaka kubikora urabona kumva ko nyine icyo kaba nshimiye M23 nuko atwa iri gukina neza politique for real like ce sont des politiciens absolutely urumva ko ari kubabwira ati twebwe turi pre gusubira inyuma ariko a condition ko ibi byose mugiye kubikora which we know they will never do kuko ntabyo banakoze in the first place ya gatatu ha ngo M23 rappelle qu'il prône et privilégie la solution à la crise et privilégie la solution à la crise à travers un dialogue politique. Ahangaha rero nyine ivuga ko irashaka dialogue politique. Ngo les dirigeants régionaux et internationaux sont appelés à soutenir cette voie. Bari kubibutsa nyine ngo abategetsi ba régionaux babishyigikire. En fait urabona yuko je ne sais pas si on va bari pre yo kuvuga yo gukora dialogue bari yababyemeye
sasa rero nziko muri imisa abantu batabishakaga batabivuga batumva ko bagomba gukora dialogue ariko urumva M23 nibivuze ko iri pre a un dialogue politique nuko nyine we maybe biri mu nzira ubwo ndakundi nyine aba atabishakaga ntakundi n'ugukomeza tukajya inyuma y'abadirija M23 kuko ni wo no yeah. Bari imbere sizi cyo mubitekerezaho yes. Denise ya ibyo uri kuvuga nibyo mu birimo tangazo murakonyumva ndwi turakumva ya ibyo Denise ari kuvuga nibyo ya yeah. Ni ukuvuga ngo ya iriya tangazo rishobora kuba ari itangazo riri politize ukuntu kuko ntabwo ridetermine ibintu neza cyane gusa bari kuvuga bati guverinoma iri gukomeza ku bombarding gutera ibisasu mu baturage kandi ntabwo aribyo bashaka bibaye ngombwa basubira inyuma bakagira ibiganiro ariko ibiganiro by'amahoro atari ibiganiro bishaka kuvuga ngo wenda ni kwa kundi ko kubasubiza inyuma nta biganiro bagomba kugirana by'amahoro gusa sinzi niba wenda ibya politiki ntago tubize hano yo turi hano tujya tuvuga ko tubyumva twebwe nk'abaturage cyangwa nka abantu tukavuga ko tubyumva ariko itangazo ririho nuko iri kugaragaza yuko hari bo bari kurengera iyo bombardement y'abaturage kuko guverinoma yakomeje kubombardinga intu z'abaturage nangwa sano ari abaturage rero kubera protection y'abaturage M23 ariyo iharanira ari nabyo irwanira yo iri kumva yuko yagira ibiganiro kandi bo n'ubundi bibutsa yuko ntago bigeze banga ibiganiro usibye guverinoma ya Kinshasa. Guverinoma ya Kinshasa niyo yanze ibiganiro kugeza n'ubu ntago tuzi niba yo ifite iyo gahunda. Sinzi impamvu wenda iri tangazo barisohoye mbere yuko guverinoma ya Kinshasa yo irisohora yanumvaga ko ari guverinoma ya Kinshasa yarisohora mbere yuko M23 irisohora rero reka tubitegereze ntago twabimenya uko ibintu bihagaze ubu ngubu ariko igitangazo rigaragaza ya ibyo Denise ari kuvuga nibyo murakoze Denise urakoze cyane vraiment rwose inyandiko y'igifaransa njye nyibona nkaho idahari ndizera ko hari n'abandi bameze nkanjye ariko urakoze cyane ubavandimwe banjye tuvugishwe M23 ni abasirikare buriya ubundi ikintu abantu batajya bareba M23 ntabwo ikomeye M23 nta nubwo ifite ibikoresho birenze ahubwo ikintu kirenze kinakomeye aricyo kinabatera gutsinda ni impamvu barwana yes uko ni impamvu barwana umwana winjiye iwabo mu rugo ugafata mama we uyu mwana ufatiye mama we ugatangira mama we kumucira mu maso kumumenaho amazi kumusohora mu nzu yabo uyu mwana w'imyaka 5 niyo waba uri umugabo ugezire ya hejuru yakurya amenyo yakunosha inzara yakurira yagukandagira yagucira mu maso yakora icyo ari cyo cyose gishoboka kugira ngo atabare mama we M23 nabo ntabwo ari abanyembaraga nta nubwo bafite ibikoresho guys do you know government leta murayizi
leta ya Kongo ihagurutse ikajya mu Burusiya ikavuga ati naratewe n'inyeshyamba ntabara ikajya muri mu Bushinwa ikajya muri za Mozambique ikajya he igahaguruka ikajya gutabaza yatabaza mu bihugu 30 hagatabara 10 23 yarasa na kangahe ariko kubera impamvu yarasana inshuro tutibaza zibarika niyo mpamvu hari kina abantu batajya bumva mu bantu bize politique ubundi haba amoko atanu ya politique haba politique ya mbere yo bita democracy hakaba n'ibindi yo bita authoritarianism hakaba n'indi yo bita totalitarian hakaba n'indi yo bita monarchy hakaba n'indi yo bita hybrid ah hari n'indi bajya bongeramo yitwa dictatorship ariko dictatorship yo niriya mu Kinyarwanda bajya bita igitugu ariko reka nze gutinda ko ririya yo ya kabiri yo bita authoritarianism authoritarianism M23 irwanye ntiyumvisha abaturage impamvu barwana yumvisha amahanga impamvu barwana yumvisha abantu impamvu yo gusubira inyuma ntiyumvisha abantu ko igambiriye amahoro ntiyumvisha abantu ko ishaka ibyiza ntiyumvisha abantu yuko ishaka amahoro y'abaturage ntiyumvisha abantu yuko itagambiriye gufata ibice bya Kongo ntiyumvisha abantu yuko igambiriye gufata ubutegetsi bavandimwe banjye ntago M23 yamara n'icyumweru hariya niyo mpamvu ibyo bintu byose iba yarabitekerejeho niyo mpamvu M23 ifate sake igahita nganjira kwibaza impamvu ishobora gusohora itangazo mbere ya leta ihita itanga leta kuko ziriya ni inyeshyamba ihita itanga leta ikavuga ati twebwe bari batwishe turitabara twisanze muri sake ariko ntago tugambiriye goma pe nubwo byegeranye ntago twe tugambiriye goma ntago ariyo dushaka ntago ariyo dukeneye nose barashaka iki bashaka Kinshasa bashaka iriya Denise sorry ni iriya M23 ikoresha ni langage politique uri kubyumva iriya langage politique itayikoresheje Amerika ifite abasirikare hariya muri Nigeria ibafite hariya muri Somali yafata rekobuteri 10 ikazibwira ati mufashe uwo mugabo kisegeti mwirukane abo basore ntabwo batera kabiri rero iriya langage politique iyo iracengera ikagera mu matwi ya Amerika ikagera mu matwi ya Kenya ikagera mu matwi ya Uganda kibaza atari kose wa mugane bari abana kwa bari wabo kubira ki perezida watemera ngo baganire donc M23 irashaka ibiganiro M23 irashaka ibiganiro ariko irabizi neza ko leta ya Congo itazigera yemera kuganira nabo irabizi ibyo ngibyo iranabizi neza ko leta ya Congo yasinyira avuga ngo le M23 n'abarebere ni umutwe witwaye gisirikare ntago ari inyeshyamba kandi leta ya Congo ngo ntago ijya yicerana n'iki n'imitwe yitwara gisirikare bivuze ngo abateroriste bivuze ngo leta ya Congo ntago izigera yongera kwicarana na M23